Umwana wacu twabanye mu rugo nawe yagerageje kuza birananirana mudamu witwa Eveline Gerizon de Zamenge mu Burundi ni muwe natangiriye. Benshi babiza ayo mateka barayazi. Twabaga mu cumba iwe namusengeye yarabuze urubyaro ngo arubone aravuga ngo uzava muri iyi nzu yanjye uyu mwana yaravutse ataravuka ntuzasohoka. Njye ngira ngo ni brage. Ukwezi ngo gushire ngo mbasezere nawe afata valize atekera imyenda. Nugenda turajyana. Ngonde umugabo mu maso umugabo we mbona nawe arahagurutse ngo ari ivyo ngo reka nanje ngo mfate yanje ngo tugende twese. Tujese mbajyane he. Pita ndicara mara mezi atatu nzi ngo nashira bazandekura. Ashize ntibyashoboka ariko atataje gushira deje icumba cyaruzuye abantu abakizwa barakijwe ba Christina wavugaga ba Jeanette baradukurikira bari kudukurikira nabandi benshi abadiakoni bose bagera izo ndezambe benshi ni muri iyo nzu tumara hafi gice hafi umwaka kubera ico genje na imvuye muri methodiste yaba musenyeri hariya na bamuzehaha bari baradukandagiye ngo nti wo ruhubatiza urumuvuga butumwa ngatinya kubatiza abantu nabwirije buzura inzu turadushira iteraniro muri jardin hakuzura amamodoka gaparika gahanda kose nja gusaba abapasteri babambatiriza barimo ba Bishop Manase dukorana uri Bujumbura uyoboye Bujumbura nabandi ngo wambatiriza abo bantu ngo nge sinobatiza benuko none bakavuga toya atari wowe tubatije ndi bishoboka toya nti nta kibazo ti buriya ngewe ndi mwihuduma ndi kuhudumiya ndi gusenga gusa kugira ngo umwuka wera bafate uriya babatize ibintu babwira nti bashobora kumva barababatiza bimaze kurengaho hananiranye tuja kuwitwa munyana wapfuye alarumira muzi munyana nawe ni muri iyo nzu ndibuka umunsi yuzura umwuka yarambwiye ndashaka kuzura umwuka nk'ibyo mutubwira byababayeho munsi yuzura umwuka nanirwa kubyuka no gutwara imodoka y'ijipe mpamagara umugabo yaratarakizwa ngo inutware umugore wawe ngo hagere aravuga murampa umugore wabaye kiziga muramwishe nani tumwishe dute ati none se umugore wanjye atabyuka tuwona umwuka wera none se ko arira akavuga n'ibindi bintu bisi by'abasaza toya n'indi mizi umwuka wera none se zirazima ryari cyangwa ndazizimya gute kigenda nimushika zirazima ngo ageze saa 5 mbona telefone ko zitazima nani ndacangira gute cyange cemutwara muri dushe mumene kwa amazi toya ndizizimwa n'amazi nuya mushiramo aratogota ziravuga mbigire gutese tirwose ihangane umushire hasi mu cumba co hasi babaga muri etage umurekera haravuga kugeza igihe zishirira nta kibazo munyana arara gutyo kugeza mu rukerera yari umudamu wakundaga ruyenge kabisa imizika n'amabwate yazaga si umugabo ibujumbura kaza muri Cadillac buju ikigari yagerike arakavanga ngo nti hari umuziki ushushe ngo cyanje buju ntanja muri Kongo agahita yambuka ibukavu ngo niho bafite za rumba mu mabwate ngo akizwe arambwira ngo aho uzajya kuvuga ubutumwa hose twazereranye u Rwanda na munyana ni imodoka esanse yashira nayo gupanga mu aho turara yashira gahamagaro manu amafaranga yashize rungika 500 dollars wibuke ko muri bwate naye akubitaga ijoro rimwe noneho ubu nyina yazamara icumweru Manu agahita yohereza 500 dollars. Amatorero twatangiye mu gihugu mu Burundi mu ntara aravuga ati synthétisere zose. Uzaza mutangira urusengero naje ngure synthétisere. Ibyo yarabikoze. Ndebe ko na récupérer ibyo nataye mu kabare no muri boîte. Nibyo rero. Icyo gihe niyo gerizo yahise itangira abo bashumba bazaga kumfasha kubatiza abansaba ngo dukorane. Uzata abantu mu muhanda gutya najaga kubwiriza amamodoka akagenda nk'amamodoka 10 nangamperekeje aho ngeze bapasira aba bantu ni gute tindabaguhaye nabagabye hatatu nabagaba bakanga kugumayo barabansa bareyo ko dutangira itorero nuko twagiye masengesha Imana iremera gerizo ndeza metro yitangira saba abo bansabaga ngo baviyo bari baze dutangire nuko twayitangiye I Burundi nabo twakorana turavuga ngo titukagira umushahara tutarubakira Imana urusengero
no mu Rwanda navuze tutaragira itorero ry'Imana sinabasha kwakira uwo mushahara. Nta torero abakora muri finance hano barahari Madame Makuza uhagaraye finance na Rose. Ukwezi kuza gushira nibo bazi uko bayasohora n'ibyo bayakoresha n'ibigize gute nta zina ryanjye ririmo ngo harasohorwa ajya kuri nge ntayabaho. Bene ibyo gusa communication na essence. Icyo narindinze niki ndabwiye ati mu Rwanda kugeza tubonye ubuturo bw'inzu y'Imana nibumara kuboneka ibindi bizabone gukunda ariko bitarabaho sinagira ayo mahoro no mu Burundi nuko byagenze. Imana ishimwe rero ko inzu y'Imana yabonetse ni mu mpembere. Rwose icyanatumye mvuga ngo tubasengere uyu munsi nuko tugeze mu myaka irindwi karindwi isumwuzuro w'Imana itorero rigeze mu myaka irindwi abashumba bageze mu myaka irindwi bageze mu mwuzuro rwose tugeze aho byose byaba byuzuye kandi Imana irakabaho ibitunganyije bigahurirana n'imyaka irindwi yifitiye ubuturo bungana gutya aha hantu hose. Twabanye muri iyo nzara hari abandi baje nka mbere ye ni gitangaza ukwezi kwashira kandi ngo waposo ngo ubu nta kantu gahari tese harako wumvishe bampaye hari umwe wigeze kuzandira company ngo izigende isinyisha abakozi ngo ikamenye ikigo cyose abakozi bifite ngo narumiwe n'ubu nzambyibaza uwo mugabo yarancanze muvuye ngo yango tugana tubaza gutya twashatse kumenya naho kumbe niwe yabapanze ariko ntiyababwiye kugira ngo amenye ko mubagomba kugira sarera rimwe ndabwiye ati hano ntabahembwa ntibishoboka baragenda yumvise n'abasubije gutyo sina ntiyaseze kugeza iyi saha ntaransezera yaragiye uyu arasigara mu bibazo mu bukene n'ibindi byose ariwe turi kumwe nk'umushumba arabyihangana. Yes. Dekansabe abaturije imbere y'Imana mwese mwahageze. Jyewe ngiye kubakira gusa ariko mbere yo kubakira rage tubanze twakira umwami Yesu waduteranije ha twese. Tumwongera amashi menshi ku Mana yacu. Komenya Yesu tumukomera amashi Yesu twishimiye kugera kuri uyu munsi wa munani w'iki giterane cyatangiye ku cumweru nk'aya masaha turashimira Uwiteka wagendanye natwe iyi minsi yose kugera kuri uyu wa nyuma tugiye gusoza. Ntabwo ari byoroshe gutegura igiterane ngo mukigereho mukibemo mugisoze neza bingana n'uko mwabishakaga ariko Imana yarabikoze. Twabonye ubwiza bw'Imana, twabonye Imana yigaragaza mu mbaraga zayo iduha icumweru ciza c'umugisha kidasanzwe n'abashitsi benshi b'abakozi b'Imana. Turabishima ko Imana yabikoze iki giterane kibaye iki gihe kuri aya matariki nk'uyu munsi muri uku kwezi hari mu kwa gatatu icumweru gisoza ukwezi kwa gatatu muri 2015 nibwo twatangiye gusenga bwa mbere Guérison des âmes mu Rwanda. Uwo munsi nateranye muri sari ingana gutya duterana okay twateranye kuwa gatanu no ku cumweru kuwa gatanu nimba twari bane nuko Guérison des âmes yari yo yose abantu bane ku cumweru twateranye turi 11 ndibaza twari 11 igikurikiyeho twari nka 20 na nuko bigenda bizamuka
tuza kugera hano tumaze kuba benshi sare tuyuzura 2018 ku gisozi turahava cyagihe bafungaga insengero zira hano atemewe mu bucuruzi twari mu bucuruzi bisaba ko tuhafata hose cange se abacuruza karo basigarane nitwafata etage yose tudafite ibyo ducururizamo duhita tuvamo tuvuyemo dushaka handi dusengera tugaterana ku cumweru wa premidi gusa muri icyo gihe niho nabwiye abo dukorana nti dushaka inyuma y'umugi tuve mu mugi ndumva ari kumwuka nyobora yewe sinshaka kuma mu mugi tureba ahantu hatari insengero nyinshi hakenewe ubutumwa bwiza hatari mu mugi hari insengero nyinshi ahantu tubwiriza abantu bagakizwa twagiye henshi twazamutse za Bumbogo ndabyibuka amasaka za siri habagereza bahita gute za Mageragere aho se dushakisha inyuma y'umugi aho twabona kugira ngo ariyo dushira itorero tubwiriza inyuma y'umugi turahava tuzagahanga turahava turambuka hano arandu twashatse nayo nabonye nkunda gahanga ndavuga ati hariya byaba ari sawa ariko mbaza umuyobozi umwe umujyi wa Kigali twari tuziranye ati aha se birakunda hari iki hateganyijwe iki arandebera arambwira ataho ni amagorofa ni ibiki ni ibiki ntahubwo wakwambuka byaba ari byiza naho mpa mubwete se hano cyangwa hakurya ati byaba ari byiza ati yaba ari heza cyane turambuka dutangira kureba hano hantu ko hameze aho twakorera ko habitorero ni ibintu bitumvikanaga benshi batumvaga okay umwe wacu utuye hano aratubwira ati hari n'agasare kari ahantu nibizo bituzuye dushobora kureba uko twatunganya tukahakorera nuko ndibuka aha twarahanyuze munsi turazamuka aho nanyuze mu duhanda twahatwose mu gitondo nasangaga abantu basinze no kutubisa mu muhanda ntibatubise abatwari kumwe nababwiye ati ngaha hantu tugiye gushira itorero nta handi ngisubiye kurebera nahanga numva kumwuka mbwira ngo na abantu basinda saa moya saa mbiri saa tatu naha tugomba gushira itorero tukabwiriza aba bantu nuko byaje gukunda turaza hano agasare kari gahari kanyura hanyine aka turakuba kandi kari kubatse mu bisi kandi twabishizemo turabitunganya neza benuko itorero rirahaba gerizonde zame hazamo kuhateza cyamunara nyiraho uri warahaguze ndamubwira ati ahubwo waretse tukahagura mubwira nta giceri tware dufite ntayo gutese ntitore tuhagurira dushobora gucamo ugasigarana iri yepfo hari inzu ye tukagura igice cya ruguru ati wabungiriye neza nkajya kubuza banki nyibwiye ko mfite umukiriya bazihangana nibyo twabikoze uko turagenda nawe turavugana nawe muri banki bamwe ati birashoboka ibiki muduhe igihe twayashaka nkababwira umwaka bakatubwira amezi turora twumvikana igihe tujya mu masengesho yo kubwira Imana ngo nibidufashemo nuko twatangiye abagerizo turiyegeranya dushaka amafaranga inshuti ziradufasha abagerizo bose abana bacu benshi nta kintu kiza nko kubyara mu mwuka abana benshi twabyaye mu gakiza bari hanze n'ubu baradukurikira bose bari mu giterane hano n'ubwo bari mu mahanga babidufashamo twese gutyo birakunda hano turahagura habaho itorero gerizo ndeza dufatamo igice cy'amafaranga ya banki tutarakwiza amatariki yageze bibagucyo nyuma turasenga ngo Imana ibidufashe ubu nyine twakoze iki giterane by'ukuri tugikoze twujuje imyaka 7 ya gerizo ndezambe mu Rwanda icya kabiri hano hantu nta deni ry'igiceri na kimwe dufite rya banki arahitorero takini icyo gituma twese tubomora ha turagura twongera hiri iri torero rira
Ariko igitangaza nuko ku cyumweru niho twarangije kuhatunganya ngo duterane turahuzura. Rero murasiga mudufashe tubomore dusoye twigiririye. Dukomeze tugende niyo miterere ya Gerizon de Zambi. Ndibuka ibujumbura twatangiriye nkaha, twongera nkahariya, twongera nkahariya, turaruha tugonga ikaburimbo, turaruha tugeririya igihumbi bibiri bitatu na magana inani tubona guhagarika. Naha tuzakomeza tugende harahari kugera muri ziriya ntokiriye epfo. Imana izagenda ibidufashamo. Mumfashe rero Imana idufashije imyaka irindwi y'itorero, tuyikomere amashyi nta ku Imana itagize. Yarahabaye rwose. Bavuze ubutumwa batari bake barakizwa muri aka gace, bamenya Yesu n'ahandi yatandukanye. Abanyakigali bahaza biboroheye, Nyamata bahaza biboroheye, abatuye hano, ahantu hose birorushe. Imana yarakoze iha umugisha leta yacu, ihakora umuhanda mwiza mwiza pe. Uba wumva ufite ubwuzu bwo kunyuramo gusa. Rero n'abahaza gusenga bavuye za Kicukiro za Kanombe baravuga ati niho hagendeka neza kuruta ku Gisozi. Tambute yaje none imihanda byose Imana iba yarabipanze. Turashima Imana ko byose igenda bitunganya kugera uyu munsi. Niyo mpamvu dukwije imyaka irindwi turi ahantu hacu itorero ritari mu bukode, byabaye ngombwa ko tukora iki giterane tugashima Imana. Icya kabiri nanone kiza kubamo, harabamo n'umuhango wo gusengera abakozi b'Imana. By'ukuri numvaga imyaka ntasengera umupastori tudafite adresse. Penayi narabivuze ko sta mupasteri nasengera ntitugira adresse nta bene ibyo gusengera abashumba kuza twimuka bene ibyo. Ariko Imana yarabikoze, uyu munsi birakwiye rwose ko babaho bagashumba itorero ry'Imana. Dufite uko soa tugenda tuvuga ubutumwa turabikomeje. Muri iki cumweru twabatije abantu barenga 40, hari n'abandi basigaye nabo bakiri mu nyigisho nabo bazabatizwa. Mu kwezi kumwe gushize gusahakijwe abantu 140 n'abangahe. Tubwirije mu gasenta kari hepfo bita Kaburu, kubera ngo ni santre y'abasinzi, ngo ni ibiki bintu biri bene ibyo harakomeye pe. Ariko Imana ishimwe ubuhuzu y'abana b'Imana bavuga Yesu bamushima bakiriye Yesu, aba bari mu itorero ko bararerwa. Reka ibyo mbyihorere nsabe abakozi b'Imana. Ngiye wenda kujya mu madetaye nakwiki giterane, ariko nsaba bashumba muri aha, ababishopu, abarevera, abapastori, mwese muri aha, basabe muhaguruke mu byubahiro byanyu, tubakire nimwe bashyitsi bakuru Imana iduhaye kubana namwe, kandi muri benshi kandi muri beza. Nimuhaguruke mu izina rya Yesu. Murabona ko abakozi b'Imana ntako batagize kuza kwifatanya natwe. Mwakoze igikorwa gihambaye. Pere yaha Jean Paul Aloisi na mwene data Bishop Jean de Dieu, Bishop Prince, Bishop Inosaga Kanuye, Bishop Wiri, Pastor Bienvenu, vuye kuri Goma. Turahamagara umushumba Yvette Nyiramahoro gutambuka hano imbere. Turahamagara umushumba Joseph Nzarora guhaguruka gatambuka. Turahamagara umushumba Musoni Shumbusho utambuka. Madama muherekeze. Madama wa Pastor Joseph yara sanza rwaye, ariko nimba yasubiranye agatege ashaka kugaruka akava mu ofisi amaze iminsi yari mu bitaro. Tegutuma mwabonye asohoka
Reka duhamagara umushumba Amede na watambuke ni gahezagire no mudamu we. Mbere yo kugira wenda ibindi byinshi tuvuga abatumaranye igihe cy'iyi myaka bamwirindwi abandi bajemo hagati awenda ubuhamya nk'umushumba wabo nabatangira by'ukuri kugira ngo umuntu agere asengerwa ku murimo bene uyu nuko haba hari ibintu yizeweho mpereye kuri mama Poso tumaranye imyaka 27 27 turi kumwe mu rugo mu rushako rwacu niko bimeze imyaka 27 turi kumwe nawe mu rugo kandi iyo myaka niyo myaka ingana niyo tumaze mu murimo mwivuga butumwa twamaze imyaka yivuga butumwa tugeze mu 2002 kuva 1994 tugeze muri 2002 nibwo nibuka bwa mbere twabaye abashumba abantu baraterana baradusengera badusiga amavuta dutangira gukorera Imana niwe muntu wayoboye yayoboye abadamu ba Gerizon des Ames bwa mbere mu Burundi kubatoza inyigisho ibiterane amasengesho arabikora pe bigera ahantu gusa ndavuga tureka dushyiremo n'abandi turebe nabo ko bakuze hari umwana wacu twabanye mu rugo nawe yagerageje kuza birananirana mudamu witwa Eveline Gerizon des Ames nge mu Burundi ni muwe natangiriye benshi babiza ayo mateka barayazi twabaga mu cumba iwe namusengeye yarabuze urubyaro ngo arubone aravuga ngo uzava muri iyi nzu yanjye uyu mwana yaravutse ataravuka ntuzasohoka nge ngira ngo ni brage ukwezi ngo gushire ngo mbasezere nawe afata valise atekera imyenda nugenda turajyana ngo ndebe umugabo mu maso umugabo we mbona nawe arahagurutse ngo ari ivyo ngo reka nanjye ngo mfate yanje ngo tugende twese tujese mbajyane he pita ndicara mara amezi atatu nzi ngo nashira bazandekura ashize ntibyashoboka ariko atataja gushira deje icumba cyaruzuye abantu abakizwa barakijwe ba Christina wavugaga ba Jeanette baradukurikira bari kudukurikira nabandi benshi abadiakoni bose ba Gerizon des Ames benshi ni muri iyo nzu tumara hafi gice hafi umwaka kubera icyo genge nayo mvuye muri methodiste yaba musenyeri hariya nabamuzehaha bari baradukandagiye ngo nti wo ruhubatiza urumuvuga butumwa ngatinya kubatiza abantu nabwirije buzura inzu turadushira iteraniro muri jardin hakuzura amamodoka agaparika gahanda kose nja gusaba abapasteri babambatiriza barimo ba Bishop Manase dukorana uri Bujumbura uyoboye Bujumbura nabandi ngo wambatiriza abo bantu ngo nge sinobatiza benuko noneho bakavuga toya atari wowe utubatije ntibishoboka toya nta kibazo tiburiya njyewe ndi mwihuduma ndi kuhudumiya ndi gusenga gusa kugira ngo umwuka wera bafate uriya babatize ibintu babwira ntibashobora kumva barababatiza bimaze kurengaho hananiranye tuja kuwitwa Munyana wapfuye alarumira muzi Munyana nawe ni muri iyo nzu ndibuka umunsi yuzura umwuka yarambwiye ndashaka kuzura umwuka nk'ibyo mutubwira byababayeho munsi yuzura umwuka nanirwa kubyuka no gutwara imodoka y'ijipe mpamagara umugabo yaratarana ngo inutware umugore wawe ngo hagere aravuga murampa umugore wabaye kiziga muramwishe nani tumwishe dute ati none se ko umugore wanjye atabyuka tubona umwuka wera none se ko arira akavuga n'ibindi bintu bisi by'abasazi toya n'indimi z'umwuka wera none se zirazima ryari cyangwa ndazizimya gute
kigenda nimushika zirazima ngo ageze saa 5 mbona telefone ko zitazima nani ndacangira ngute cange cemutwara muri dushe mumene kwa amazi toya ndizizimwa namazi nuya mushiramo aratogota ziravuga mbigire gutese tirwose ihangane umushire hasi mucumba co hasi babaga muri etage umurekera haravuga kugeza igihe zishirira nta kibazo munyana arara gutyo kugeza mu rukerera yari umudamu wakundaga ruyenge kabisa imizika n'amabwate yazaga si umugabo bijumbura kaza muri Cadillac buju ikigari yageri karakavanga ngo ntiyari umuziki ushushe ngo cyanje ntanje muri Kongo agahita yambuka ibukavu ngo niho bafite za rumba mu mabwate ngo akizwe arambwira ngo aho uzajya kuvuga ubutumwa hose twazereranye u Rwanda na munyana ni modoka esanse yashira nayo gupanga mu aho turara yashira gahamagaro manu amafaranga yashize rungika 500 dollars wibuke ko muri boîte naye akubitaga ijoro rimwe noneho ubu nyina yazamara icumweru manu agahita yohereza 500 dollars amatorero twatangiye mu gihugu mu Burundi mu ntara aravuga ati synthétisere zose uzaza mutangira urusengero naje ngure synthétisere ibyo yarabikoze ndebe ko na récupérer ibyo nataye mu kabare no muri boîte nibyo rero icyo gihe niyo gerizo yahise itangira abo bashumba bazaga kumfasha kubatiza abansaba ngo dukorane uzata abantu mu muhanda gutya najaga kubwiriza amamodoka akagenda nk'amamodoka 10 nangamperekeje aho ngeze bapasira aba bantu ni gute tindabaguhaye nabagabye hatatu nabagaba bakanga kugumayo barabansaba rero ko dutangira itorero nuko twagiye mu masengesho Imana iremera gerizo ndeza metro yitangira saba abo bansabaga ngo baviyo bari baze dutangire nuko twayitangiye twari kumwe nawe muri ibyo bihe muri iyo nzu nabo bantu niwe twabaga turi kumwe rwose ariko kuba mu missionnaire ntibyoroshe muze abantu baza barwandira ibintu wabivuze ntibyoroshe ndibuka gutangira gutyo twara baririmbye tuvuye mu bisirimba biteye ubwoba byo muri Zaire amajwi nka y'abamarayika nisanze ibujumbura mu bantu bakuriye mu mabwate imihogo yabo yaranizwe amajwi yabo tiwomenya gambe na melodi n'ibintu byacuramye kuvanga indirimbo nateraga indirimbo reka basingira iyo mu gitabo naririmba iyo mu gitabo waterera ha bakagusubiriza ahangaha yansubiza yumva amajwi ku ruhande we ntiyihangana agaseka kanda mu cumba akaja gusekera mu cumba aya na amajwi ubamo kuko we yansanze ngewe mvaga izigi okay nuko twabanye muri uwo murimo w'Imana abimfashamo mu bibi bikomeye mu bukene bukomeye yabaye umudamu udasanzwe ntarigera numva ijambo mu myaka 28 nagiye mwivuga butumwa mu ta muri Zaire mara umwaka wose nta kibazo aho yaje kunsangira kuva icyo gihe ugasuye umunsi nta kibazo afite mu by'Imana turabikorana by'ukuri mbabwireke ngewe ndi intumwa niyo mpano yanjye pastorale ntayungira nimba ari ikintu ndakunda kuba ngo nicare hamwe ngo ko ndashumba nzanebwa mpicaye kumva nanebwe ndi mu rusengero ariko mbonye kazambaza kagenda basingaruka ibyo ndabikunda azi igishumba dushaka gukora amateranira akambwira ibizima byose n'ibitari bizima byose akambwira ikintu cyose kidatunganye n'igitungaye naratangaye nibyo ntabonye nibyo ntagize gute nibyo nge nishe ni ubizi gusumba abandi bantu bendu kon kabimubwiye atari ko se wa zabaye umukozi w'Imana ko mbono ubishoboye ibintu bende byo akagenda gahoro bendu kon titubyihutamo kubera nabaga ndi muri speed arirukanka nkanje aba bana bazakure tuba tugende gahoro atari ko reka abana ni bakura rwose na uzaje mu murimo aba bana barakuze nabo ni imiriro bazaza biruka bamanuke na wazamu hanyuma ubutumwa bwiza tubuvuge mu mukomera amashimani mu mugisha Pastor Joseph tumaranye imyaka 7 twahuriye ahantu muri conference
y'abashakanye igikondo abacuruzi n'abandi twari kumwe na Pastor Aaron nari maze igihe n'igisha kimisagara muri restoration niho twahuriye bari bamutumiye nawe ndangije niho yambaje ese ushobora gutangira itorero mu Rwanda nti ndabiteganye ndagusabye fata nimero yanjye ndi umupastori ufite ahandi akorera muri Methodist ibintu bene ibyo ariko nimba uzatangira itorero muri iki gihugu ndahari fata nimero sinzi ukuntu narebye tugiye gutangira ndamuhamagara araza ndamutse uziyanganaye gukora kuko iyo dutangira dukorera mu bukene nge namenyereye kubaho muri vide I Burundi twatangiye mu busa dufite nimba ari 3000 gutangira itorero mufite 3000 by'amarundi bidashagura umupfuko umwe wa sima gutyo mu Burundi namaze imyaka 4 dukorera imana kugera abantu babi 2400 tarahembwa n'igiceri na kimwe cyo mu rusengero mu Rwanda maze imyaka 7 ngaba barahari ni essence y'imodoka na communication sta amafaranga y'itorero ndahembwa ibyo barabizi kabwira toke ibi kubijyamo nukugenda ariyo yaguhamagaye njewe niyo nagize ico mbura shobora gushwana naye masaha 3 ni gute unani hanani habuzi ibi ari wowe wantumye kandi abatumwe nibihugu byabo nza mbona babafashe neza gute wowe wadutuma ntubikore kuva ico gihe imana yabaye inyizigirwa ntabwo itarabikora nabonye ikora neza ikatubeshaho mu buryo bwiza bukomeye benu utavuga agazitorero kubera iki I Burundi abo twakorana turavuga ngo ntitukagira umushahara tutarubakira imana urusengero no mu Rwanda navuze tutaragira itorero ry'imana sinabasha kwakira uwo mushahara nta torero abakora muri finance hano barahari Madame Makuza uhagaraye finance na Rose ukwezi kuza gushira nibo bazi uko bayasohora n'ibyo bayakoresha n'ibigize gute nta zina ryanjye ririmo ngo harasohorwa ajya kuri ingene nta yabaho ben ibyo gusa communication na essence icyo narindinze niki ndababwiye ati mu Rwanda kugeza tubonye ubuturo bw'inzu y'Imana nibumara kuboneka ibindi bizabone gukunda ariko bitarabaho sinagira ayo mahoro no mu Burundi nuko byagenze Imana ishimwe rero ko inzu y'Imana yabonetse ni mumpembere rero rwose icyana tumye mvuga ngo tubasengere uyu munsi nuko tugeze mu myaka 7 karindwi isumwuzuro w'Imana itorero rigeze mu myaka 7 abashumba bageze mu myaka 7 bageze mu mwuzuro rwose tugezaho byose byababyuzuye kandi Imana irakabaho ibitunganyije bigahurirana n'imyaka 7 yifitiye ubuturo bungana gutya aha hantu hose twabanye muri iyo nzara hari abandi baje nka mbere ye ni igitangaza ukwezi kwashira kama ngo waposo ngo ubu nta kantu gahari tese harakumvishe bampaye hari umwe wigeze kuzanira company ngizigenda isinyisha abakozi ngo ikamenye ikigo cyose abakozi bifite ngo narumiwe n'ubu nzambyibaza uwo mugabo yarancanze muvuye ngo yango tugana tubaza gutya twashatse kumenya naho kumbe niwe yabapanze ariko ntiyababwiye kugira ngo amenye ko mubagomba kugira sarera rimwe ndabwiye ati hano ntabahembwa ntindi bishobo baragenda yumvise n'abasubije gutyo sina ntiyaseze kugeza iyi saha ntaransezera yaragiye uyarasigara mu bibazo mu bukene n'ibindi byose ariwe turi kumwe nk'umushumba arabyihanganira hagira ikiboneka hagira iki benuko koroni ikomeye niho nabwira abadiyakoni timumbabarire mugerageze mu mwiteho iwe mu mrebe uko mwabigeza ati njyewe mundeke ndashima Imana kukwihangana yagize iyi myaka yose agaragaza ko afite umuhamagaro atari izindi nyunga ashaka mu mukomera mashe
Pastor Musoni twamenyanye itorero ryimukiye hano. Turakorana turabana. Afite indi mirimo ye akora. Afite akazi. Asanzwe akora madamu akora muri banki. Hanyuma kubera baje nyuma byamfashe umwanya wo kubigaho ngo turebe kuko tumenyaniye hano bavuye handi benuko ariko iminsi twamaranye musona afite ubuhamya ku bantu bose mu itorero afite ubuhamya bwiza ku bantu bose mu itorero cyambere n'umunyabwenge mu bw'Imana budasanzwe pe umugenama mwiza icya kabiri administration yitorero n'ibindi arayizi pe ndavuga ati rwose mu bagabo twari dukeneye uyu mugabo yararimo ndamushimira Imana ku buryo bukomeye yamuduhaye kugira ngo dushobore kubana mu murimo w'Imana n'umugabo udasanzwe kudupanga ubu dusigaye tugira amasiporo y'abagabo hano tukiruka tukamara imisozi cyangwa y'abagabo n'abadamu babo ibintu bigakomera urubyiruko nuko akarugirira umunsi ibintu byiza cyane ubona ko ari umugabo w'Imana ubwenge bw'Imana budasanzwe hamwe uvuga uti yari impano Imana yari yarateguye kugira ngo azabane natwe umukomera amashi iwe n'umudamu we abantu Imana yaduhaye Amede na Bebrina ba ibo nabana nibyariye mu mwuka mu gakiza ibujumbura bagira umwami Yesu muri gerizo tukiri mu gahema hanyuma tuvamwe twubaka igisengero kinini ku ruhande barabatizwa barakura amedarangije amashuri arataha mu Rwanda ahita abona akazi mu bigo byinshi bya leta akoramo hanyuma sanga yagiye muri ADP kuko yararongoye aza kurongora ibujumbura umwana wo muri gerizo bebli hanyuma bajya muri ADP nge sino ndabahamagara tumve muze nahageze rwose aho mwari muri ni heza ariko umubyeyi wanywe ndahari nidushaka tuzasengane namwe gusabira hagije bahise bavayo baraza dutangirana umurimo w'Imana ari umunyamabanga w'itorero kugeza n'uyu munsi ibikorwa byinshi by'itorero kubera navuze nyine imihamagara itandukanye nge n'uw'intumwa ibiterane kubwiriza kugendagenda dokima zose z'itorero n'ibindi byose niyo bigira teste ya nyuma yankuyemo kugura hano twabuze ipoteke ngo tuyibure ndambwira toke ipoteke inzu yawe isivuze induru abantu barasakuza ngo inzira nyazwe inzira giye abantu bataye ku gasozi ibiki bigize gute tireka ndebe nimba yubaha iby'Imana kugeza ubwo yaharamagara cyangwa akarekura ibye Amede aragenda muri banke byose arabikora inzu yayikubita muri banke ibiragiye ibyangombwa byose by'inzu barabitwara no Corona ngibe induru zirasara amatorero ntagiterana ubu sinzu ntigiye nditwakubwiye se korasi z'abazimu ziraririmba ayi kugeza ubwo byageza hano uvuga ati Imana kora igitangaza uri Imana naje hano buri wa gatatu muri lockdown nirirwaga hano nge nyine kinzi imiryango yose sinzahagarika udakoze igitangaza mbwira Imana ati nturi umukene ufite amafaranga yazane hahise haboneka amafaranga yose ahwanye nayo twaburaga y'ideni ryose rya banki rya risigaye tuyashyirira y'umunsi umwe ndebera lockdown abantu bose bari mu mazu ibintu birakomeye akaba ari hayo mafaranga yose aboneka amamiliyoni yose araboneka tuyakubita muri banki ngo tuyakubitemo biba bigenze neza Imana yanjye tungiriye ariko nari naramubwiye ati niba nibinananirana iyawe bakayiteza cyangwa iyo bakayitwara nti ndi imbere y'Imana uzahita uza utwara iyanjye n'ubundi byananiranye kubera ko iyanjye icyangombwa kitari bwanyakweho byamubwiye ati nta kibazo
uribwira basakuza cyane tugahura nabo bombi muribwira ko inzu yanyu yagenda mpari iyo hagiye yanjye njyewe ko nabimenyereye kimwe mushobora kuba amazungu arimo yasanga ngo si ngenda bimenyereye rwose okay bakoze igikorwa kitapfa gukora undi muntu muri iki gihe ngo abyemera bikore mu bakorera amashi babaye abizigirwa muri uyu murimo Imana ibagirire neza ndebye rero ibikorwa twakoranye na imiruho n'ibindi ndavuga ati imyaka irindwi niyuzura tuzabasukaho amavuta kugira ngo bafate inshingano zose z'itorero tuyoborana umurimo w'Imana kuko dufite n'ahandi henshi mu gihugu turi kubyara yandi matorero bamwe ntibaje biburasizwa batangiye benuko turavuga ati ko twari twatangiye kuja kuyabyara ahantu batandukanye koronira bihagarika bivuyeho turabikora ndavuga ati rero hakwiye kuba hari abashumba bazafasha ayo matorero kuyakirana no kuyitaho mu minota itarenze muri bangahe muri bane mu minota itarenze 10 cyangwa 12 ndashaka gusaba wenda ubuhamya nta urenze iminota 2 ni iminota 2 itarenzeho wenda ya 2 n'igice cyangana n'irenga 3 mikoro nayikwaka ndashaka kubona abantu bo muri imiryango babahamya mu minota 2 hanyuma tukabasuka amavuta imiryango okay mushumba Yvette hano hariho ababyeyi be hariho sebukwe hariho na mama we hariho na basaza be iwe kubera ko reka nsabe abantu bo ku muryango we kwa sebukwe nahavuka bose barahani bahaguruke abaje kumushigikira iwabo no kwa sebukwe basebukwe bose baraha nabi wabo basaza be naba bose baraha nibahaguruke abaraha ya naba nabiwe baraha mwese muhaguruke reka nsabe sebukwe atambuke hano aravuga iminota 2 na musaza we Pastor Yakobo nawe naze kubera ari abashumba niyo mpamvu mbahaye bombi bagire ico bavuga nibo bagiye kubatanga barabatanga mu itorero muremera ko uyu murimo bawukora muremera kubatanga mubafitiye ubuhamya ko baba abashumba ngahe nimugira ico muvuze Yesu ashimwe uyu mwanya ni mutoya nokure niriwe mbitekereza nani joro nagiraga ngo utuvugane nariko ngira ngo mubase ariko noye butinda cyane iwe yaje mu rugo rwanjye ari umwana muto nk'imyaka 15 niko nzi muto cyane kandi se ya mungabi yafite nk'imyaka 8 mpanze mwabonza niga 2 ariko nama mukunda kubicyuki ariko rero icyantangaje umunsi asangu mwohereza ngo asangu umugabo ibujumbura namwohereje tutavuganye ariko warabyemera kugenda ariko igihe namusanze ibujumbura nasanze ari umuyobozi w'abagore twaricaranye nawe nkavuga ngo ariko ese ubu bwenge ko we utigeze ukora mu ikanisa ryo mu mashya ibi wabimenye gute wabikuye ariko icyo ngiye kuvuga ngo mwitegereze murebye ndamwikingira
Anga numunya numunya bwenge numujyanama none ico mvuze no nanje iye rwose abusengere ku murimo w'Imana mani mwembe yarakoze muzere amen mikoro yihe musaza we haleluya haleluya ndanezere uyu munsi ni bidasanzwe igira hanuma ngwino tu Imana yatugiriye neza kandi uyu ni umwana wacu kuko revera amaze kubivuga tumumuha yagiye asanga nyirasenge nico gituma haya avuga impande zose yakubita mu bagunga akatubona yakubita iwabo nawe akavuga ati nuko ariko cyane cyo nkunda kuri uyu mushiki wanje akunda Imana Mumperi mane cyubahira. Icyakabiri ni umuntu ugira ubwenge. Icyagatatu ni umuntu ugira urukundo. Ibyo byose muri iyi myaka 27 ari kumwe n'umutware wiwe. Harabamu benshi iyo babwiye ngo baje mu mirimo y'igipasiteri za mavango kubera abashitsi nje di pasiteri 93 kugira ngo menye revera uyu maze kubwiriza namusanze bukavu turi mwivuga butumwa nimba wibuka ruhimbya muradutaramira buraca mu gitondo duhimana icubahiro oh haleluya ariko byaratunejeje uwo munsi twamenye abantu benshi